turabakiriye mwese abadukurikiranye kuri duhumurizanye TV. Tubahaye ikaze kuri rubuga rwacu. Tugiye kuzajya tuganiraho, giye kuzajya ducishaho ibiganiro byacu ndetse n'ijambo ry'Imana. Njyewe muvugana nitwa Ndorimana Edouard, nkaba ndi umushumba w'itorero Betlehemu rikorera hano ku Kimironko. Mvuka iburengerazuba akarere ka Nyamasheke, aho ngaho ni mu murenge wa Nyabitekeri niho mvuka. Ni byiza ko mutumenya mukamenya naho tuvuka, burya nabyo birafasha. Abadukurikiye bari ku ivuko ry'iwacu turabasuhuje. Abari hano mu mujyi wa Kigali namwe tubahaye ikaze, by'umwihariko aba diaspora muri hanze namwe tubahaye ikaze kuri duhumurizanye TV. Njyewe rero muganira ni njyewe uhagarariye iyi uru rubuga rushyizweho, ni njyewe uzajya nyobora ibikorerwaho, nubwo dushobora kuzakira n'abandi bazajya banyuzaho ibiganiro ndetse n'ijambo ry'Imana muri rusange. Ariko mbanjije kugira ngo mbisobanure bitaza kugira abo bitera urujijo. Iyi televiziyo yacu cyangwa se iyi cano yacu ishyiriweho kugira ngo abantu tubashe guhumurizanya. Niyo mpamvu yitwa duhumurizanye. Impamvu twayise ko ari duhumurizanye nuko iyi si igibasha gutuma abantu bahungabana. Ariko kandi nubwo bahungabana hari ihumure riva ku Mana. By'umwihariko njyewe ndi umwe muri abantu bahumurijwe, ndi umwe mu bantu bahumurijwe cyangwa se babonye ihumure riva ku Mana. Ndagira ngo tuze gusangira agace k'ubuhamya bwanjye mu byandanze kuva mvutse kugeza uyu munsi. Ndaza gucaguranya kugira ngo tuze kutabarambira, kuko nanone bifasha umwanya munini byaza kubarambira, ariko turacaguranya kugira ngo tubashe kuvuga mu ncamake. Mvuka mu rugo rwari rugizwe n'umugore n'umugabo, birumvikana bari barabanye mu buryo bwemewe n'amategeko ndetse n'imbere y'Imana. Navutse ndi umwana wa gatatu mu bana batanu. Nari umwana ukunzwe, navuga ngo ababyeyi banjye uburyo bandezemo burihariye, kuko nari nkunzwe ku buryo bufatika mu gihe nabanye nabo. Igihe cyaje kugera rero muri abo bana batanu jenoside twaramo babiri, dusigara turi batatu. Ndaza kuvuga agace ka jenoside ho gatoya k'ubuhamya, uburyo narokotse n'uburyo naje kwiyubaka no gukira ibikomere bya jenoside, kugira ngo abadukurikiye mubashe kuza kumva impamvu Imana ishobora gutanga ihumure ndetse n'abahumurijwe nabo bakabivuga. Muri jenoside nari mfite imyaka igera mu myaka 9, ariko kandi negereza kuzuza imyaka 10. Jenoside yabaye nari mu mwaka wa kabiri primaire. Ntabwo nari mukuru ariko kandi sinari na muto. Ndibuka ko ababyeyi bacu bagerageje kuduhisha, mama aturwanaho na papa, ariko biba ngombwa ko papa ajya kujya ahantu hitwa Kumuyange kuri Centre de Santé yo Kumuyange, niho yahungiye. Mama sigari wabo, cyane ko mama ntiyari mu bahigwa ariko papa yari mu bahigwa, ubwo ibyo mvuze birumvikana kugira ngo bitaza kugira bitera urujijo. Papa yaje kuduhamagaza, araduhamagaza ngo bamwoherereza abana tujya kuri Centre de Santé yo Kumuyange. Tumusangayo sinibuka umunsi neza, ariko ntekereza ko hari kuwa gatanu kuko yari iminsi yegereza muri weekend. Twahageze mu gitondo nka saa mbiri, amasaha ya saa mbiri arakomeza, saa tatu, saa yine, saa tanu batubwira ko n'ubundi naho hagiye guterwa, bakaza kwica abantu bahari. Twebwe nk'abana baradufashe, twari batoya, twari benshi, badushyira mu cyumba kugira ngo tutaza gukubagana tukaba twarenga n'urupangu tukaba twajya inyuma yarwo. Baradufungirana, ababyeyi bagerageza kugira ngo barebe uburyo bakirwanaho, wenda baze kurwana n'abaza kubica, ariko n'ubundi byaje kurenga n'ubundi baricwa. Abaje rero b'interahamwe baje mu masaha 8 bagerageza kurwana nabo, bararwana, bateraga amabuye, abandi baje bafite intwaro, ariko abo twari kumwe bitwa ko ari ababyeyi bacu bari bafite amabuye
bagerageza kubarwanya biranga n'ubundi mu masaha 9 barinjira batangira kwica abantu. Hari abantu batari bakeya kuko aho kumuyange hari ibihumbi by'abantu. Barabinjiriye abicanyi bari bafite imihoro, bafite amashoka, bafite inkota, bafite intwaro gakondo. Batangiye kwica kuva saa 9 kugera saa 10. Masaa 10 bishyira saa 11 twari abana turi mu cyumba urugi twarimo twumva narwo bararwatatse bararuca. Abana barishwe uburyo nahavuye n'imbaraga z'Imana. Ntabwo ari uko banyobewe baramenye ariko babura imbaraga zo kunyica. Imbaraga rero uburyo bazibuze nicyo nenda gusobanura. Uwa mbere wamfashe yarambwiye ngo uyu ni mwene Bonifansi mwene Beretirida, bigaragara ko yarazi ivuko ryanjye neza. Abibwira abo bari kumwe baramubwira ngo noneho uwo mwana niba wamumenye naba ari w'umwica. Mu kimbo cy'uko yakanyishe yaramfashe anjyana inyuma y'ibitaro aho twari turi kuko twari turi kuri dispensary. Hari abantu bamwe bari kuri dispensary abandi bari ku kiliziya. Ibyo byiciro uko kiliziya ituranye abahazi kiliziya ituranye n'ibitaro, abantu bamwe bari mu kiliziya abandi turi ku bitaro. Uwo muntu aramfata niba ari imbabazi yagize z'ubumana nicyo nakumva ariko iza kimuntu izo buryo wishe so kugira ngo akugirire imbabazi sinzi uko nabivuga. Aho ngaho ndahava arandeka ndagenda namanukiye munsi y'ibitaro turinjira tujya mu gakoni ka nyakatsi za nyakatsi zari zikiriho duhungiramo nge n'umugore wari ufite abana babiri, umwe yaramuhetse undi amufite. Uwo mwana yari afite wundi twahindaga kungana, uwe yari ahetse yari nk'umukurikira. Naho bararenga barahadusanga, mu kuhadusanga baramufashe bamwicana n'abana be bageze kuri jye nanjye baramenye. Umwe aravuga ngo uyu mwana n'uwa runaka nk'uko nari mbivuze n'ubundi nanjye ndabyemera. Barambwira ngo zana amafaranga so yagiraga. Data ntabwo yari umukire ariko yari umukungu, kuko buri uyu mukungu n'umukire baratandukanye. Yari afite ibyo kurya bihagije, ntabwo mu buzima bwo kuba turi kumwe n'ababyeyi twigeze tugira inzara. Yari yishoboye, yari afite uburyo bwo kubeshaho umuryango we ntugire inzara iminsi yose. Barambaza ngo zana amafaranga yagiraga. Mu by'ukuri ntayo nari mfite, ntana yari yampaye. Barambwira ngo rero niba utayabonye turakwica. Umwe aravuga ngo ariko uyu mwana ni mu mumpe mwicira inyuma y'inzu. Arantwara angejeje inyuma y'inzu anjugunya munsi y'urugo ntiyanyica. Aho niho njya mbona umugambi w'Imana ko kubaho uruhare rwacu ari giye tuva ngo ruriho, kuko turya tukaryama tukabona ubuzima bukomeza, ariko ari giye Imana igukura mu rupfu ukabona umugambi w'Imana kuri wowe. Aho rero naho narahorokokeye ndagenda ndambuka manuka ahantu mu mugezi bita mubira ndayambuka cyantu bita kurya kabiri. Iyo mbivuze ku bantu batuye bashobora kwamenya. Ndazamuka mbonezi yo mu ruginga niho mama yarari. Narahageze mama arambona, nawe yari yagize ihungabana nubwo atarari mu bahigwa ariko arafite ihungabana. Umwana w'umuntu arakomeye kabone naho yaba ari mu kaga w'utakarima ariko waramubyaye. Rekereza ko hari urukundo rwa kibyeyi nta wabura guhungabana. Nasanze rero atameze neza, ikintu cya mbere yanyerekaga iwacu ati dore uko iwanyu habaye, kuko kwa nyogokuraho mama avuka ni wacaho twari dutuye harateganye ikinyuzemo nakabande gusa. Aravuga ngo dore inzu bazisenye, ibintu babitwitse, ibintu babisahuye babitwaye, nuko byagenze. Aramfata arambisha, muri icyo gihe cyo kumbisha yambishe n'ubundi bugera ku mugoroba, kuko nahageze hagati ya saa 11 n'ebyiri z'umugoroba. Nubwo nari muto ariko ndibuka. Arampishe ariko ambisha ari umuntu wambonye. Aragenda atanga amakuru kuri abo bantu bagendaga bica abandi. Amaze gutanga amakuru igitero cyaje mu masaa 3 z'ijoro. Baraza bari bafite abandi bafashe twitwaga nyine nyenzi. Ngewe sinari nzi ni nyenzi cyari cyo nari nzi zo iziba mu nzu, ariko izindi z'abantu ntabwo nari nzi. Sinari nzi umuntu w'inyenzi wari we, ariko twarabyitirirwaga ko turizo, ariko mu by'ukuri ntabwo twari tuzi cyari cyo. Baravuga ngo hari nyenzi yo kwa Bonifansi yarokotse yacitse ku muyange abandi bahaguye
ariko yarokotse. Mbibutse ko wenda mviri inyuma rimwe aho kumuyange mu bantu bahaguye, tekereza ko turi babiri baharokokeye gusa mu bihumbi by'abantu bari bahari. Naho ngaho kandi baraje kudufata. Muyomba wanje cyangwa se marume bamuhera baramubwira ati zana mwishywa wawe warokotse. Muzane cyangwa tukugirire nabi. Nk'umuntu nta kindi yari gukora. Baramukubise, tekereza ko ari we kuko twagiye tubyumva tunabibwirwa tumaze kurokoka, niwe wavuze ati muze mbere kwaho bari. Ariko ntabwo mbivugiye ko ari mubi. Muri yabajya bavanga iyamagara tewe hejuru buri muntu wese asamaye. Muri icyo gihe hari abantu bemeraga gukora icyo twakita makosa kugira ngo babeho. Baraza baradufata aho twari turi nge na karumuna kanje, baratujyana mu cyobo cy'umusarani cyaho bita kwa Manweri. Twari abantu bagera muri 17, 16 barabishe babamarira mu musarani, ndi umwe wahavuye. Aho hantu uburyo nahavuye biratangaje. Abandi barahabiciye, njyewe bangezeho, ikintu cyabakanze nanjye kirantangaza. Muri ibyo bihe bajyaga bacana amatara, ari ukuntu bajyaga bohereza satelite zigafotora mu kirere, kandi ya foto igasa n'itunguye abantu. Niyo yabakanze isa n'ifotoye mu kirere, baragenda bagenda njyewe batanyisha rigenge nyine warusigaye. Aho naho ndahava. Ubwo buzima twabubayemo twihishahisha, mama turwanaho agerageza kuduhisha kugira ngo arebe ko twarokoka nk'abana be. Hari murumuna wanjye unkurikira twagize umugisha ararokoka, hari gashikike kamukurikiraga kaguye muri Kongo, mukuru wanjye nkurikira we yaguye aho ngaho ku muyange, n'abandi bana bo muri famiye bamwe nabo baguye aho ngaho. Icyo gihe mama araduhisha kugeza ku gihe cyageza tujyana muri Kongo, tugira umugisha turambuka tugera muri Kongo. Ndaza kuvunagura kugira ngo ntaza kurambirana. Icyo gihe tugeze muri Kongo, mama yari umudamu mwiza. Mumbabarire kuba mvuze gutyo, nuko ariko abamwe babivuga nubwo nari muto, ariko urumva dukurira ahantu batubwira amateka. Nanjye kandi ndamuzi mu myaka nari mfite, kuko hagati y'imyaka 9 na 10 ubuze umubyeyi wawe. Yari umugore w'inzobe, ntekereza ko papa yari urukara cyane, we niyi mfite nge nyikura kuri mama. Muri ubwo buryo niko bigenda, burya bibaho, kandi burya nanjye ngira abana, ndaza no kubivugaho, ngira abo dusakagira n'abandi basa na mama wabo. Icyo gihe mama araduhisha atugeza muri Kongo, turahaba duhungira ahantu bita ngo ni mu cyatsi. Hari abantu babidufashijemo turabashimira. Imana ijye ibaha umugisha aho bari, kandi n'uyu mwanya aho bazadukurikiranira bazumve ko tubyibuka kandi tubashimira. Turahunze, tugezeyo abakongomani batangira gukunda mama. Muri uko kumukunda, mama yari afite igikomere. Buriya akenshi iyo ugiye gukunda umunyabikomere ashobora kuguteza ibibazo, wowe ntanabona n'agaciro k'urukundo umukunda. Kuba abagabo bo muri Kongo bamukunze, yatangiye kurwana nabo. Kandi muri uko kurwana nabo bari abahanga mu kuroga. Baje kumuroga rero, igihe bamurogeyemo ararwara. Muri uko kurwara bagerageza kumuvuza biranga, tuza kujya mu bitaro by'abita mu mwomvu ni muri Kongo. Turajyana jyewe na murumuna wanjye nako gashiki kanjye gato kakurikiraga murumuna wanjye. Turagenda tujya kuri ibyo bitaro byo mu mwomvu, ariko birarenga n'ubundi ntiyakira. Abazungu bahakoreraga baravuga ngo ubwiye indwara y'uyu mubyeyi itagaragara, mureke tumutandukanye n'abana. Ubwo tumutandukanya n'abana, turaba tumurinze kuba yakanduza abana, badutandukanya na mama. Abana rero murabaza uburyo bakubagana. Ibyo bitaro biri bugufi bw'amazi ku kiyaga. Twaje gukubagana turi muri ibyo bitaro, dutsura ubwato bwari hafi aho ngaho. Mu bwato turabutsura tubwitendekaho, ariko ninjye wabwitendetse, undi mwana twari kumwe yarasigaye. Uko nitendetse nanirwa kwinjira mu bwato, nanirwa n'ubwamanuka ngo ngwe mu mazi. Buragenda bugeze kure imuhengeri, ndananirwa ndarekura ngwa muri ya mazi. Aho hantu ari afite ubujyakuzimu buri hagati ya metero 400 z'ubujyakuzimu. Aho narahaguye, uburyo navuyemo simbizi, mara mezi 6 muri koma. Nagiye muri koma mu kwezi kwa 5/1994, bishyira ukwezi kwa 6. Navuye muri koma mu kwezi kwa 12.
kwa 94 ndagaruka ariko nubwo nari mvuye muri koma nsanga narabaye paralize umubiri wose ntangira kugendera mu igare abantu baratangara uburyo ngarutse n'ubuntu bw'Imana niko sinzi uko nabivuga kugaruka muri koma amezi atandatu yamaze uri umwana ungana gutyo n'ubuntu bw'Imana barandwaza barasunikiriza mu igare mu kwezi kwa mbere mu kwezi kwa kabiri baza kuducyura batubwira ko mu Rwanda ari amahoro igihugu gifite ihumure nta kibazo gihari dushobora gutahuka icyo gihe uko nari meze urumva ndaho ndi kimuga arima muri aho ngaho nawe asigariye ku magufa nta nyama gifite twatahutse mu byukuri twese turi mirambo mama nta byumweru bibiri yamaze ari hano mu Rwanda dutahutse yitaba Imana ndavuga gato mbere yo kwitaba Imana yaravugaga yaraganiraga ariko uburwayi afite bumurembeje ndibuka no ku munsi yaragiye kwitaba Imana yasohoye abandi hari mu gitondo aransigaza arambwira ngo mwana wanjye uzabaho kandi uzakorera Imana ntacyo uzaba ntabwo uzapfa arambwira ngo ariko jyewe ndagiye kandi nubwo ngiye uzamenye bene wanyu dufite amasambu ariko ntacyo yavuzeho twari dufite byinshi yagombaga kuvugaho ntacyo yabivuzeho arambwira ngo uzakorera Imana kandi uzamenye bene wanyu aravuga ngo jyewe ndagiye arambwira ngo washobora kunyamisha ndamubwira nti ntabwo nabishobora kandi koko ntabwo nari kubishobora kuko ntabwo nari meze neza murumva uko nari meze narwaye paralize ni uguterura nanjye bagasunika nawe ubwe niko byari bimeze nawe ni uguterura ni ukuvuga ngo umwe niba apfuye none n'undi nawe bateganyaga ko yapfeje ariko arambwira ngo uzabaho ntacyo uzaba iwe nyine yari imanuye araryama muri uko kuryama yaravuze ngo ahwi araruhuka ntigeze atera ukuguru ntigeze atera ukuboko arasinzira mukecuru wanjye barapfuye data we yahitanywe na jenoside mama yicwa n'ubwo burwayi nawe abaragiye dusigara mu buzima bwari butoroshye bwo kwitwa imfubyi dusigaye turi imfubyi mushiki wanjye nkurikira ubwa kabiri nawe yari ahantu yari ari muri kwa nyirasenge nawe tuza kumenya amakuru ko arokotse nawe araza dusigara turi abana batatu jyewe na murumuna wanjye n'uwo mushiki wanjye ako gashiki kanjye navugaga gato yakaguye muri Kongo mu gihe nari muri koma navuye muri koma bambwira ko kapfuye uko karwaye uko kapfuye ntabwo nabimenye ariko twe turasigara muri uko gusigara twibazaga birashoboka ko twabaho ese ubu dushobora kuzagira ubuzima ngeho nabonaga ntabwo nabande baga babonaga butazashoboka kuko urumva aho naguye uko navuye muri koma ndacyafite paralize ndacya simbasha kugenda donc bwari buzima buteye ubwoba imana kuko ariyo izejo hazaza iradusindagiza naje gukira nsubira mu ishuri muri primaire ndiga ndasoza primaire nza gukomereza kuri secondaire yo yahitwa ikamembe kuri plane ni munsi kibuga kuri groupe scolaire imena apedic icyo gihe niho naje gukomereza secondaire ubwo buzima twari turimo bwari bugoye tuza kugira umugisha haza kuza ikigo cyangwa se ikigega cy'ingoboka kitwa farije ikigega cy'ingoboka kitwa farije cyaradufashije kidufasha mu kwiga kidufasha mu kubaho avega gahozo na iravuka irazira twunganira mu buryo bwo kurera abana basigaye basigajwe na jenoside baratwubaka tugenda dasana bubakika nubwo bituzuye ngo bigere ijana ku ijana ariko byaradufashije ubwo buzima naje kubuvamo nkomereza mu uyu mujyi wa Kigali muri 2003 Kigali nyigeramo ndi umwana w'imfubyi nyigeramo ndi umwana wahuye n'ibibazo byinshi nayo kandi iranyuzura buri Kigali nayo ni ishuri endaba yirimo mudutega amatwi mutwumva mutahuye naryo Imana ibaho umugisha kandi muza Imana izanabarinde kuri bamo kuko uyu mujyi wa Kigali nawe ushobora kukubera ishuri ubwo ibyo mvuga bamwe barabizi sindi budetaye mara nk'imyaka ibiri ubuzima butameze neza
2004 2005 ntangira gutekereza gushinga urugo ndavuga nti oya ntabwo nzakomeza kwitwa imfubyi nubwo mfite imyaka mikeya ariko nkwiriye gutekereza kuba ku rugo ahari umutima wanjye uzaruhukira mu rushako narimbabaye murumva narezwe na mama igihe gitoya narezwe na papa igihe gitoya niwe babashije kunyereka urukundo muri icyo gihe natekerezaga ko nibuze nzongera kunezerwa nabonye urugo kandi koko ndashimira Imana ko ariko byagenze natangiye umushinga wo kubaka 2005 2006 2007 2008 ndashyingirwa 2008 nashyingiwe mfite imyaka 24 imyaka 24 byari bigoye kugira ngo uhamahirwe urwo rugo abantu benshi baravata ariko se ashyingiwe n'umukobwa w'imyaka 21 nawe afite 24 aba bantu bazubaka rubeho bamwe bakaduha amezi abandi bakaduha iminsi ibyo bibaho burya abantu bashobora kuvuga bitewe n'uko bareba ibintu ariko ibyo baduhaye siko byagenze uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko maze imyaka 12 nubatse urugo amezi nahabwaga yararenze imyaka nahabwaga yararenze iminsi nahabwaga yararenze ibyo nabyo turabishimira Imana nabyo biri mu biduhumuriza bitwereka ko Imana ishobora gutangiza umushinga kanawusa urushako rwanjye navuga ngo sinasengaga cyane ariko nari mfite amahirwe yuko madamu yasengaga ndetse n'umuryango avukamo barasengaga bo barasenze Imana ibaha umuntu bazafasha kugira ngo abashe kuba umuntu nuko nabonanye na madamu nitugira umwanya na wazagira umwanya wo kubabwira tuza guhura turashyingiwe turabyara ubu uyu munsi dufite abana batanu abahungu bane n'umukobwa umwe turashimira Imana yaduhaye urubyaro icyo gihe cyo kuva muri jenoside cyo kubaho mu bupfubyi cyo kugeraho nuba ku rugo byari bihe byangoye byankomerekeje umutima ndagira ngo nongere ngaruke kuri duhumurizanye TV dushinze cyangwa se dutangije ndagira ngo mbabwire ibyo byose nanyuzemo byanteye ibikomere ariko kandi iminsi yose nagiye nyuramo nibyo nagiye mpura nabyo nyuma y'ibyo byankomerekeje nongeye kugira ihumure urugo narugiriye mu ihumure ubuzima nagiye mbanamo n'abantu byampaye ihumure kugeza ku munsi Imana yabonye ko wa mugabo amaze gukira ibikomere amaze no gushira inguma akwiriye no kujya guhumuriza abandi Imana irampamagara ubu uyu munsi ndi umushumba tushobora kujya guhumuriza intama zahungabanye Imana itaragukijije ihungabana donc ngomba kuvura kuko nanjye navuwe mbibutse ko abapasiteri n'abavuzi n'abavuzi b'imitima ijambo ry'Imana babwiriza ni imiti iyo muri imitima y'abakomeretse ndagira ngo nkubwire mwene data wunteze amatwi wowe nkurikiranye uyu mwanya njyewe wakize ngakira uruguma rwa jenoside ngakira uruguma rw'ubupfubyi ngakira uruguma rw'ubukene ntari buze kudetaya uyu munsi nkaba ndi umushumba ndagira ngo nkubwire duhumurizanye TV igiye gutangira cyangwa se yatangiye kuko uyu mwanya ntabwo tuzongera guhagarika ibiganiro bizakomeza n'ijambo ry'Imana rizakomeza nagira ngo nkubwire aho uri hose ubuzima bwose waburimo imibereho yose wabucamo nge ndi umutanga buhamya ukubwira ngo haracyariho ibyiringiro ubuzima wabubaye mu bwari bwo bwose inzira yose waburi gucamo ikugoye haracyariho ibyiringiro by'uko Imana yakuremera ubundi buzima butandukanye n'ubwunyuramo none uyu munsi ntabwo nitwa imfubyi ndi umugabo wubatse urugo ufite abana ufite umugore mwiza ufite abana beza uryohewe n'urugo nashatse mu by'ukuri mbibutse ko nubwo mfite uruguma rw'uko nabaye imfubyi hari abandi bafite uruguma rw'uko bashatse nabi kandi rwose ibyo biriho ariko nubwo waba ufite icyo gikomere Imana iracyakubwira ngo hari ihumure ry'ejo hazaza iyo buya bivuze neza mu gice cya 14 n'umurongo wa 7 aravuga ngo aracyariho ibyiringiro naho igiti cyatemwe kizongera gishibuke buri umuntu ajya atemwa natwe turi mu bari baratemwe uyu munsi umuryango wongeye kwaguka uyu munsi yuje wange usanga urugo rwuzuye abana kandi imbere nari imfubyi ndafite hepfo no haruguru uyu munsi ndishimye nyamara sinajyaga nishima ndagira ngo nkubwire
ubuzima urimo cyangwa waba warabayemo nubwo waba uzabamo ndagira ngo nkubwire ngo ihumure ry'Imana riracyariho ibyagukomerekeje simbizi ibyaguteye uruguma sinabimenya naho wakomerekeye wenda harihariye nibyagukomerekeje birihariye ariko kimwe nkubwira cyo hari ihumure Imana yenda kuguha hari ihumure Imana yenda kuguhumuriza hari uburyo Imana yenda kuzakuvana ahantu umaze iminsi uri kuko hari iminsi umuntu abamo akaba n'ahandi hatu akaba mu kato ka wenyine akato navuga nakato umuntu abamo bitewe n'ibyamushyize muri ako kato ndibuka mu gihe cyahise ntari nagira abana najyaga nibaza njyewe nabyara nanjye nkazi bicyuho kiwacu data wari ufite abana buzuye urugo abana bagapfa tukaba dusigaye turi batatu ubu birashoboka ko kuri njye hakomoka abana b'abahungu n'abakobwa uyu munsi byarasohoye njyewe najyaga nicara nkibaza ndi umuntu ushobora guhagarara imbere y'abantu benshi kabona ijambo ryo kuvuga uyu munsi mfite ijambo ryo kubabwira ndagira ngo mbwire abadukurikiye n'abazadukurikira urugendo rwawe Imana iraruzi aho wanyuze Imana irahazi naho uri kunyura uyu munsi Imana irahazi ibikomere ufite Imana irabizi ariko kimwe nkubwira muri ibyo bikomere ufite harimo ubuhamya bw'ejo hazaza harimo ubuhamya bwa buzakomeza imitima yihebye ndagira ngo dufatanye dusangire uru rugendo dutangiye rw'i televiziyo duhumurizanye TV ibi ishingiwe kugira ngo ihumurize abakomeretse n'abazakomereka ndetse n'abari gukomereka uyu munsi mbabwira ko ubuzima muri kunyuramo ntabwo ari ryo soza ry'ubuzima bwanyu ahuca birashoboka katari heza ariko n'ubuhamya uzabwira abantu kaho wavuye nta Imana itakura umuntu tanahitageze umuntu ngana ku musozo rero ndagira ngo mbakangurire kugira ngo tukurikirane iyi televiziyo ishinzwe kugira ngo tubashe kuzajya dukurikirana inyigisho zinyuraho mbabwira ko hakiri ibyiringiro by'uko umuntu wababaye cyane yazanishima cyane umuntu wakomeretse cyane yazanakira inguma cyane umuntu wabaye mu buzima bubi yazagera akaba no mu buzima bwiza ntabwo aho uri ari wo mugabane wawe ntabwo ibyo wanyuzemo ari wo mugabane wawe nta nubwo ibyo uri gucama ari wo mugabane wawe haracyariho ibyiringiro ndaguhumurije mwene data nkubwira ko iyabanye nanjye ikangirira neza nawe yakugirira neza iyabanye nanjye ikampumuriza nawe yaguhumuriza Imana ibambere umugisha kandi ikomeze kubagirira neza munyemerere dufate kanya dusenge dushimira Imana yabanye nanjye kandi izabana namwe kandi yabanye namwe mbibutse ko ibimvuze hari n'abandi tubisangiye mbibutse ko ibimvuze hari n'abandi tubihuriyeho ufite ubuhamya wazuka tubwira nkuko nanjye mbivuze iyi yaturokoye urwo rupfu rukomeye rungana rutyo n'uyu munsi iracyarokora neje izakomeza kurokora ni muhumure haracyariho ibyiringiro munyemerere dusengere uyu mwanya dusengere iyi televiziyo namwe kandi mumfashe twemere duhuza umutima iyi televiziyo tuyisengere tuyisabira umugisha maze izatangire neza izagere ku ntego z'ibyigomba gukora Imana ibaho umugisha murakoze Mana tugushimiye kuri Imana ifite umugambi mwiza buri muntu wese wagize ihungabana ufite umugambi wo kumuhumuriza ibiduhungabanya muri uru rugendo ni byinshi nagize ibimpungabanya ariko n'abandi bafite ibyabahungabanije nagize ibyankomerekeje ariko n'abandi bafite ibintu byinshi byabahungabanije barakomereka iyi televiziyo ishyiriweho kugira ngo ihumurize imitima ibabaye ihumurize imitima yahungabanye ihumurize imitima yihebye ihumurize imitima yataye ibyiringiro twongere twibuke kwakiriho ibyiringiro by'uko umuntu wanyuze mu rugamba rukomeye ashobora kuzabona amashimwe yo gushima urakoze ko buri muntu wese udukurikiye azakomeza kujya kurikira kandi akabasha kugira icyo akora kuri iyi televiziyo urakoze kutugiriye neza urakoze kubanye natwe kandi umugisha w'Imana ube kuri buri muntu wese uzakurikira ndetse n'abakurikiye uyu mwanya